ndahina umwanya muto kubera ko ndi mu kazi wenda ndafata umwanya mutoya kugira ngo undi munsi nuboneka ariko ndagerageza rwose kuhina kubera kuko iyo umuntu ari mu kazi hari byinshi birogoye umuntu. Yego. Ariko reka dusome hano mu gitabo cya Zaburi ya 27 numvise mama Kamariza iyo jambo maze iminsi nditekereza ararisomye, ariko reka dusome umurongo wa mbere nitumara dusimbe 12 no 13. Bibiliya yavuze ngo ndatakira Imana n'ijwi ryanje, ndatakira Imana n'ijwi ryanje, nayo irantegera ugutwi. Umunsi w'umubabaro wanje nashatse umwami Imana nijoro, nayitegeye amaboko sinacogora. Umutima wanje wanga kumarwa umubabaro. Nari gusoma harehare, ariko reka dusimbe kuri 12 no 13. Haravuga ngo nzibutsa abantu ibikomeye Uwiteka yakoze, kuko nzibuka ibitangaza byawe za kera. 13 haravuga ngo kandi nzibwira ibyo wakoze byose, nzita ku bikomeye wakoze. Amen. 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 Ndashima Imana yo mu ijuru ku bintu zidukorera buri munsi. Ni byinshi cyane twobitahura n'uno munsi iby'Imana yadukoreye twobiranga. Ariko uyu mwanya ngiye nukunoshura bukeya kuko amashimwe ni menshi. Ndavuga amashimwe 3, ariko nahina kugira ngo umwanya nyine wenda usigaye unyuma aje kubona umwanya. Nari mfite umwanya nari kubivuga kurambuye, ariko kubera ko ndi mu kazi ndahina. Ijambo rya mbere ndashima Imana kuko numvise bene data ku mashimwe, kuko Imana yagiriye Shirake neza mu bintu bibiri. Umuntu wafunzwe azabimenya neza. Muri Kongo narafunzwe, aho twari turi muri Uganda ndafungwa, ndabizi kuko ndetse iho nafunganywe n'umugore n'abana. Ni ukuvuga ngo uburibwe bw'igifungo ndabizi. Igihe yabivugaga numvise bose ndavuga ngo ubwo ezi uko bimeze. Icya kabiri kuko ndashima Imana kuko yamukishije akayimenya. Ni inshuti yanje n'umuryango we n'ukuri, kubera nyine gutandukana igihe kirekire, ariko ndashima Imana kuko yavuye muri prison kandi Imana yamukije agakira. Amen. Ndashima Imana kuko na Benoit Kadage nawe yakijijwe. Numvise bavuga, numva umutima wanje uranezerewe. Ndashima Imana kuko yabagiriye neza. Amen. Ijambo rya kabiri ndashima Imana kuko ku gikorwa Imana yakoze i Bukavu, niho twari dusuye. Intambara yahabaye 2004 kwezi kwa gatatu. Sinshaka kuvuga amakuru y'intambara, ariko ndavuga imbaraga z'Imana nabonye ahantu hatatu. Nabonye gukomera kw'Imana, mbona imbaraga z'Imana. Ndabitekereza iyi minsi twari dufite yo kwibuka abantu n'abacu, izi ntambara babihuriza hamwe n'isi y'imikoro kwibuka Abanyagatumba bakomeje gutanga ubuhamya. Noneho rero mwene data Manyana twabanye numva abikomojeho, kandi noneho haza kuza umuntu twari twabanye wari muri ico kibazo, araza asanga uko nabitekerezagaho cyane. Noneho mbitekereza ndavuga nti si ibintu wo bireka, simbishaka no kuvuga n'ubuhamya kuko nyine ni ikintu wakibonye iyo kigarutse kigutera akenshi agahinda kenshi. Icya kabiri bigatuma ubona atekereza nabo ucumura, ngerageza kuziyima ndavuga ngo reka nzabireke. Noneho umunsi umwe ndavuga ngo ese numva umutima urambwiye ngo ese uko nta mashimwe wayibona uvuga muri ibi bintu. Noneho
ndavuga ngo ndayafite ariko umutima umbwira kuko uhita unereka abuzukuru bacu abo niho ngiye kugira ishimwe ni ukuvuga ngo amashimwe yanjye abo bana twari turi kumwe abatambutse baratambutse bamwe bakiri abana batoya none ubu ngubu ni abana bafite abana none umutima urambwira ngo abuzukuru bacu batunyira iruhande baguma kunkinisha umutima urambwira ngo amashimwe uzuhera kuri aba ngaba izi ni imbaraga z'Imana. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Kuvuga ngo Imana umunsi wa none ngo kura umwana wa Nyantabara abana ba Nyantabara abana ba Niyonkuru. Imana ishimwe. Barakunyira iruhande ni imbaraga z'Imana. Haleluya, haleluya. Ndaceceka numva nyine ko bije noneho bishaka kuza numva bwiye bibaye nk'agahinda kandi narakuze kada badukina nabo sano wanko guceceka nk'ubwibiye ko ahantu ndaceceka ariko ndasangikara ndavuga ngo uzarizoza umuntu w'umugabo sinogaragaza ibintu bisa na emotion anawe ndashimira Imana kuko ico kimwe Imana yanetse mashimwe yazimira ngo uzurebera kuri aba ngaba uvuga amashimwe yaje. Imana ishimwe. Ijambo rya kabiri ndashimira Imana ahantu two intambara imaze kuba dufatuwe abantu bamaze kubica kuko igikorwa intambara nyinshi twe twafashwe amateka n'umugore n'abana batuzungurutsa urumva nyine baduhinduru bari bakuminyago ariko turakugirirwa neza imbabazi z'Imana n'umuntu wagaragara gasuzuguritse aratekereza ashoje gusaba kugira ngo bene data mureke tuzadukora neza kuko ya neza tuyisanga imbere tutayisanga imbere abana bacu tuyisanga imbere. Nukuri umunsi umwe turi mu kazi umupolisi araza twakoranaga bari gukabura muzi umuhungu w'ikibongi arambwira ati wamfashije ko ufite ikibazo umba amafaranga n'ukuri ndanaje nari mfite ariko ayo nari mfite ndayamuha kandi ikintu nabitekerejeho intambara imaze kuba ari wiwe ahantu ko yatuye ahantu hari ikigo cya gisirikare intambara zabaye umutima uramubwira ngo genda uje kureba jewe n'urugo rwiwe bashobora kuba babishe nimba batarabishe ugenda ubatabara. Nukuri urwo nyine n'urugenzi kwa bahazi kugira ngo unyure umupolisi unyura ahantu urugenzi rurerwa mu ntambara mu matasu ugenda ushaka umuntu atugera aho twari turi arambwira ngo umutima wamwangiye aravuga ngo reka jikundira aje kudukiza. ishimwe Imana ihimbazwe. Uko nabonaga bidakunda ntibikunda ntibizokunda aho kugira ngo ibi bintu bije bituzane bisubire tubabara cyane urebe ikindi kintu gukora arambwira ngo ya umutima wamubwiye ngo agomba uko biri kose arabana natwe nimba dupfa turapfana arambwira ngo yibutse neza namubwira. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Muzukuri aho hantu nahabonye imbaraga z'Imana. Yari umuntu urumva n'umufisiye umupolisi muto mu ntambara abasirikare barataye bameze nabi kugira ngo agerageze kuvuga aho ico yakoze kwarubira ngo dusingirize umuntu w'umukoloneli waraho aramutakira atugeza aho hantu nahabonye imbaraga z'Imana. Yego nukuri ahantu wa kabiri ngiye kuvuga ni ahantu badushize mu nzu kuko iyo nzu badushizemo muzukuri nta kintu twari dutegereje ko warukwica. Abantu bararirimba barasenga ejo umunsi sinarinze gusa numvaga mfite agahinda kenshi ariko haza kuza umuntu wa wundi arazazana azadukurikiye ngo ashika aravuga ngo akeneye abantu ngo baje kureba abakuru ndahivuganije mpaguke maze kugera uwo nagiye kureba ni wari gutanga itegeko ryo kutwica ariko nagiye ndafite ubwoba kuko numvaga bwari bwashize abantu bapfuye ntabona nifite n'ubu mfite nico cyamutangaje kandi iyo ngitekereje n'abantu umwana n'ubati si gute wageze aho hantu n'icyo wavuganye nabo
ariko nsanga abantu bahari bicaranye nawe umwe niwe wari uzi ko ari umugizi wa nabi wari ugambanira abantu nawe noneho aho hantu arambwira avuga ijambo arambwira ngo se niki kikuzanye hano ndamubwira naje kureba uyu mugabo arambwira ngo se kugira ngo agire gute kuko nta kundi kumutakira araceceka icyo yakoze imbere yahise ahaguruka yari umugenzi we wari umukoloneli ati uwaye umujenerali baravugana aravuga ati uyu muntu rero ndamuzi noneho amubwira amagambo yo korosha cyane arambwira ngo ntugire ijambo uvuga ureke njewe mvuge nanishimwe bwana sifiwe haleluya mbitekereje kumva ngo uwo muntu undi w'inshuti yanjye wari aho iwe yahise ambwira ngo iki kintu urambabaje njewe kuko ugeze hano nugira ukuba kundiye kubabara cyane ndabona ngo nta kibazo kuko kubabara kuko nijo ubabaye cyane wapfushira abantu ntugire ikibazo ariko uwo muntu natekereza ko atabivuga aba ari w'Imana ikoresha Imana ishimwe kugira ngo avuge asobanura ikibazo uko kimeze abisobanuye twavuye aho hantu mu z'ukuri nibo nabitahuye neza ndavuga ngo se hano hantu nibo yaje kumbwira ngo se uko ahantu urahava gute ariko arambwira ngo ugira Imana ishimwe kugira ngo ugere kuri uyu mugabo umumara usubireyo atakwiriye nabi Imana ishimwe Imana ihabwe icubahiro haleluya Imana ihimbazwe aha gatatu ndashima Imana kuko tumaze kuva aho hantu aho twari turi abantu bahunze ryo jambo nasomye nuko tumaze kwicara kuko abantu batatanye abandi baraho babira tumenya abantu bapfuye n'abatapfuye numva agahinda karaje kenshi umutima ndagenda ni kubakunze ku gipangu cya Monisco none ndasengana umubabaro mwinshi cyane mbaza Imana ngo se Mana kubera iki ibi bintu wakunze ko biba kubera kuko iyo biba akaba nijo utarubwihara ariko kuvuga ngo abana bacu n'abavandimwe bacu niyo bapfuye je uransigaje kubera iki none usenga agahinda kenshi ariko haza kuza umuntu wa Monisco araza yumva nasenganye umubabaro araza ankora se niki ndaceceka arambwira ati ko numva turasenga ati ko numva ufite umubabaro none kubera ufite umubabaro ugabanyijwe nanone ntacukemura nahise nceceka none haravuga ngo se ngo niki wumva ni ugufasha ndamubwira ngo hari abantu bacu bagifungirana mu mazu umujyi tudafite uko basohoka nimba mufite uko twabakuraho wabifasha arambwira ngo ico nico twari ko dushaka umuntu ujana nabo kugira ngo bagende bakura abantu kuko ntibazaho abantu bihishe ndashimira Imana kuko iryo joro nubwo kari agahinda kenshi kuko Imana yabikoresheje ikintu cy'ubutwari Imana ishimwe kugira ngo tugere aho abantu bamwe bari bikingiranye mu mazu zari bigoye kugira ngo ukomange ku nzu kwari kubanza ukavuga ijwi ukivuga ngo ni jewe humura kingura naje tukabasha mu modoka za Monisco tubajana aho hantu ndashimira Imana yo mu ijuru yego Imana yo mu ijuru yakoze ibikomeye uwo munsi abantu abamwe bari bakicikingira tubasha kubakura mu ijoro buraca mu gitondo tuha dukora operation kugira ngo abantu baveho bamwe abambuka impaka abandi tubajana abantu imuhumba kubahazi kugira ngo babashire bari uko batabara muzukuri ndashimira Imana kuko uwo mwene data wageze hano dutuye n'umuntu basa n'abamwishe bamuta muri mu nyanja inyanja igasubika mugabo bagasura kamutamo ikasura umuhengero kwa mugabo bonyine baravuga ngo uyu muntu nizishobora kubikora iyo tugira n'ibyaha
baraterwa n'intumbi baramuzana murambika aho ngaho sinari nzi ngo yarapfuye ariko ndashimira Imana kuko nongeye kumubona ari muzima rwose. Haleluya. Haleluya. Ni umugabo wubatse afite abana. Imana ishimwe. Ndashimira Imana yo mu ijuru kuko ikomeje kuturinda. Ndashimira Imana yo mu ijuru ikomeje kurinda imiryango yacu muri kiriya gihugu, abari Bukavu, abari muri Gakondo, abari Uvira ni Kinshasa ni Lubumbashi, bakavuga tukumva ko bagiye bahumeka. Imana yabikoze yabishoboye. Imana ishimwe cyane. Bwayo mashimwe hano tuzareba umubisi wa hano muri Canada, tuzavugana, zatanga ituro ry'ishimwe. Imana yabishoboye kuzayakoze.